Ariko se bose koko bose ntarabyuka, ariko buriya abakirimo kwiyandayanda, buriya babuje, ariko asigaye ameze neza arimo. Ariko umunsi umwe wazamubwira akakera ameze neza. Iyo umunsi umwe nzabimubwira maze nzumve icyo yambwira, ariko nzamubwira kera kuko wamubona. Chérie, ngwino hano tube tugana. Ngwino nkubwireho gato. Abakobwa bafite ubushyuhe n'abasore bafite ubushyuhe. Niko se? Meze bite se? Neza chérie. Meze neza. Meze neza. Wowe? Ntabwo ari neza ariko njyewe. Ntabwo iki se chérie? Ese ntuzi ko waraye inyuma? Si wowe utoga? Numva ntabwo utoga se? Ese kuki wowe ngenda noze? Se ubu ndasa nabi? Gusa ko numva uri kunyukira. Nta kumubwira. Niko nabyihanganira kuko umugabo wanjye. Ese koko? Birababaje. Birababaje kwifuza ibintu kandi mfite umugore rwose. Nyine nawe ntuzajya woga nzajya ngo. Ese chérie, ngo koko wanyimye ibintu ngo basi nakabaza. Ariko se wanze koga, ubu se kuko uri kubona ninguha akabizo n'ibintu uzabishaka. Ngo basi nakabaza. Kundeba wikanga wose umugore wawe. N'uwanjye mwese mufatanyije nawe. Ariko N'uwanjye nyine mwese turamufatanyije. bose nawe nyine urabibona. Bose munyihanganire, munyihanganire. Yarose chérie, kiriya gikozi buriya. Uzi ko ari indiscipline. Nzakirukana kandi. Rwose si wowe wamuzanye. Ese namuzanye ngo ngendere mu buzima? Nimba nose ni umugore wawe. Tangiye no kujya kindunguruka. Uretse kirukana. Reka nitegure ngende njye mu kazi. Chérie, wanzaniye inkweto? Kaje nsikuzanire chérie. Ah, chérie, ngaho bye. Sawa chérie, bye. Bye chérie, bye. Mwah. Ako se uno muryango usa gutya, uriya mukozi aba yakoze iki? Umva ashaka do nzanira hano indobo, kubera iki ibirahuri uba wapfubije? Ariko ibirahure nabonaga nabyogeje neza pe. Ariko uba wabyogeje he? Icyo uzi ni ukwirirwa urya gusa. Dore n'urwo rusatsi wararuteye vuba, ntabwo nkubikeneye mu rugo rwanjye n'urwo rusatsi twajya mu rwasa musure. Aho ijambo abarira rwose. Oya, ibyo bintu ntabwo ari byo, amafaranga uhemba nayo usase. Really nigga. Nta kibazo utwaye. Ntabwo mushaka, nimba muguma umvire mu rugo. Ubu si indobo nagutumye iri he? Vuba vuba ihita unzanira indobo irimo amazi. Mabuja, reka nzane. Mabuja, kira nayizanye. Vuba vuba, tereka aho ngaho. Ariko mabuja, mujye mumbabarira rwose, mba mbona nabikesheje pe. Iyi mba mbona nabikesheje, ariko nyine. Erega ejo bundi haje umuyaga, ngira ngo niho. Vuba vuba uhita ujya kwiyogoshesha uwo musatsi umeze nk'uw'ingegera. Ariko mabuja rwose, wambabarira pe, wambabarira, wambabarira rwose. Mubabare cyangwa wemba nayo ubusa. Ariko mabuja, nawe rwose ujye wihangane, si uzaba umunyamujyi gute ko? Cyo genda, ngenda mbyikorere. Ariko mabuja ndamukunda. Mabuja ameze neza. Mana yanjye. Mabuja umeze neza. Ariko mabuja rwose ndaza kuzabikora neza. Uzabikora neza utarabikoze mbere, ibyo birakureba. Mabuja yambaye neza. Aha, nanjye mu Ese kado uri mu bice? Ah, mabuja nyine ni ugusiporo mba ndimo. Si, mabuja. Siporo bazikora bafasha aho. Ah, nyine mabuja. Siporo nyine nitwo tuba tugezweho. Ariko nyine, bimeze neza, bimeze neza. Ariko si ubundi buriya cyasazira buriya cyanyirebeshwaga kuriya kivugisha ibiki? Ariko ibikozi by'ubu ngubu byose niko byabaye. Kwanza ngomba kubwira chéri akazana umukozi w'umukobwa, apana w'umuhungu. Ubu si ibi ni ibiki aba arimo yikora imbere, kandi ndabona ntazi ibyo arimo. Waza nkagufasha aho hejuru ko utashyikirara. Nta kibazo, mva mfashe shagada. Aje, reka nze ngufasheho. No. Erega hano ntabwo washyikira neza. Ariko se kado uri mu biki? Ntabwo wakoze neza utankoraho. Mabuja nyine ndi kugufasha, hano ntabwo washyikira neza. Ntabwo mbishaka, ujye umenya ko ndi nyoko. Ariko mabuja rwose wakihangana babe, hano ntabwo washyikira neza. Mabuja mwiza. Yesu! Mabuja rwose. Ariko se kado. Yesu! Mabuja, meze gute se? Ndeba. Iki ni igiki unkozaho? Iki ni igiki? Mabuja! Ariko se kado, ugiye gukebuka nugaruka. Mabuja rwose, wambabarira rwose. Kebuka. Mbabarira rwose. Bantu, mbabarira, mbabarira, ntabwo nzongera rwose. Nari ndi kugufasha. No. Bwa mbere nkubiswe urushyi igahita igwa neza neza, ahubwo ndamugaye. Ubure hano, genda, sinajya kubona mu rugo rwawe. Wowe, ariko abakozi b'ubu nta bwenge bagira, agatinyuka akantinyuka ndi nyirabuja, ariko mbonye afite umuzigo sha. Reke biri uriya mugabo wanjye aba ambeshya, ariko uwazamugerageza nkareba yuko yabibasha ra. Nzamugerageza, ariko nzamugerageza.